baje kujya mu guherekeza mu manza baje bakaza bakamubwira bati burya ntaguru wa hano niyo mpamvu mama wawe yagiye agiye kugutwara ibunaka abo muvindimwe ni bakanaka kanatungirwa urutoki yemwe bikaza biri mu mabwire uwo mwana rero niho azatangira kubana nabyo nta nafite umusobanurira akabana nabyo nta umusobanuriye akazageza igihe hari naho bagera akaba yarabyumvise atyo yajya nabibaza nyina kubera ko wenda mama we yahise abigiriramo ihungabana wenda akatorongera cyangwa se akabaho nabi akajya nawe atamusobanurira neza akabibwirwa mu buryo bw'amahane ntahabwa amakuru neza akwagwa muri depression akagwa mu ihungabana akagira ibibazo bitandukanye ubwo rero umwana kenshi niho ahungabanira niho ahurira n'ibibazo bikomeye urakoze cyane kindi kibazo kimwe tugasoza nacyo gitandukanye niya naseje twari dufite ndashaka kubaza ese bijya bibaho ko abana batoya bashobora kwandura indwara zitandura tuvuge nk'imivuduko diabete bibaho kongiye kubaha ikaze shuti zacu za Justin TV show muraho mumeze mute aho muri hose turabifuriza kugubwa neza turabifuriza amahoro ya nyagasani ngo abane namwe natwe turi amahoro turashima imana ko twongiye kubona umwanya wo kuba twatambutse ikiganiro kuri cyano nubundi badukurikira benshi bamaze kumenya kandi turabashimira uruhare rwanyu uburyo ibiganiro byacu mutubwira ko bibubaka turabibashimiye uburyo mubikurikirana uburyo mubihana abandi ubona umusanzu ukomeye cyane rero nubundi ndi kumwe n'umubyeyi uyu munsi tugiye kuganira nk'umubyeyi mbere yuko mvuga icyo tugiye kuganiraho reka banza twibwire yego murakoze cyane nitwa Uwamwezi Beatrice izina ry'ababyeyi nitwa Mama Sierra arakoze Mama Sierra Mama Sierra arubatse cyangwa arakoze cyane Mama Sierra arubatse afite umuryango w'abana batatu urakoze cyane rero abadukurikira bashaka kuba bagize amatsiko y'ibyo tugiye kuganiraho nubundi ni ku mwana tugiye kugarukaho tugiye kureba itandukaniro ry'umwana w'umukobwa n'umuhungu aba bana akenshi tujya tuvuga ngo abana b'abahungu barakubagana abakobwa ntibakubagana ariko wenda uratubwira mu buryo burambuye bitewe icya mbere uri umubyeyi ndetse hari n'ubundi bumenyi bwihariye utatubwiye ufite ariko bwaza kudufasha kuza kumenya uburyo umuntu yarera abana b'abahungu n'abana b'abakobwa kuwagize umugisha wo kuba yabyara ibitsina byombi atabahutaje akabarera atabahutaje kuko inshuro nyinshi hari igihe tubahutaza bitewe n'uko n'itandukaniro ryabo bafite yego murakoze cyane mu mirerere y'abana ntabwo twavuga ko habamo itandukaniro rinini cyane ariko bitewe n'uko imyaka umwana agezemo hari aho rishobora gutandukana bitewe n'ikigero umwana w'umuhungu agezemo cyangwa se umwana w'umukobwa hakaba hari bimwe waho umuhungu byatandukana n'ibyo umukobwa bien sûr bitewe nuko ageze mu gihe runaka ubundi mwirera ry'umwana umwana rerwa kiri mu nda aho ntiwatandukanya n'umuhungu cyangwa umukobwa umwana abwirwa kumukunda mu gihe akiri mu nda umwana abwirwa ngo atuze akiri mu nda umwana abwirwa amagambo meza mu gihe akiri mu nda ibyo nabyo ni uburere umwana arererwa ari ku ibere iyo umwana umwonsa ubumubwira mwana mwiza uzabiki uzakura neza amagambo ugenda umubwira nubwo ari kwibere nubwo atagusubiza buriya n'uburere ahabwa iyo umwana mujya mubona ababyeyi batoza umwana kutihagarika cyangwa kutanduza pampa nubwo yambaye ariko agatangira gutozwa ko yagaragaza ikimenyetso buriya umubyeyi ashobora cyangwa se urimo konsa umwana ashobora kumutoza kutanduza ibyo yambaye
mu buryo kubibayiro bya mama akagira ubwo amenya uburyo areba agiye gukora kaka ibiriya ni uburere nabyo ni uburere bivuga ngo rero irerwa ry'umwana ritangira mu gihe akiri mu nda ari kwibere kugeza atangiye gutaguza atangiye kugenda bigenda ari mu byiciro bitandukanye ubwo rero nkuko nari mbivuze mu gihe ari kwibere hari ibyo umuha uburyo umureba uburyo umuvugisha uburyo umwitoza ngo yihagarike cyangwa ye kwanduza ibintu hari umubyeyi mukuru twigeze guhura arambwira ngo akirera ngo yabwe yajyaga amenya ko umwana we azaba umunyamahane yarambwiye ari umubyeyi mukuru rwose w'umukecuru arambwira ngo iyo umwana ari kwibere ngo wa mwana uri kwibere wa mukangara ngo akakuruma ibera kariruma ngo wa mwana no mu mikurire ye ngo ashobora kuzaba umunyamahane no kuba uwo mubyeyi yarantangaje cyane yarambwiye ngo abana be yabashyize mu byiciro bakiri kwibere akajya abona umwana uzitonda umwana uzagira ubuntu yarambwiye ngo umwana uzagira ubuntu mu bana be yonsaga yajyaga musaba ibere bebe mpaye kwibere agasaba umwana muto yibere umwana yonsa ibere ngo yamusaba ibere umwana akarikura mu mukanwa akarimuhereza ngo icyo ni ikimenyetso cy'uko wa mwana azagira ubuntu urumva ko umubyeyi aganira n'umwana umwana akamuha amarenga umubyeyi akamenya umwana we akiri ku bibero bye akiri kwibere kandi akamuha uburere hanyuma rero wa mwana babana mwambwiye ikibazo cyo gutandukanya umwana w'umukobwa n'umuhungu muri icyo gihe ntago uzatandukanya uburere ngo uvuge ngo umuhungu uramure rutya umukobwa uramure rutya ndetse no muri cya gihe uhana umwana ukiri mutoya bakiri batoya uzabagarura bameze kimwe ariko buriya mu mikurire y'umwana habamo ibyiciro mu byiciro hari umwana ukiri muto mu myaka ibiri muri wa mwaka wa mwana ukiri mutoya aha abana baba bakimeze kimwe ubagarura kimwe ubatoza kimwe ariko hari icyiciro cyo kwisanisha cyo mu rurimi rw'amahanga bavuga ngo ni complexe de deep aho umwana atangira kwisanisha bitewe no mu mikurire uko Imana yaremye umuntu mu mikurire y'umwana hari igihe kigera umwana agatangira kwisanisha hariya ni ukuhitondera cyane kuko umwana ashobora guhungabana umwana w'umuhungu atangira kwisanisha na se wangu atangira kwisanisha na se noneho muri cyagiye cyo kwisanisha na se akamera nk'ugira gufuhira nyina akamera nk'ushaka gufuhira nyina papa yakora kuri nyina akabona aje amukuraho hariya rero hari aho abantu batabimenya umwana agakubitwa inkoni nyinshi cyane yigize ikigoryi abaryamye kuri nyina kandi ni cya gihe yisanishije na se arimo kumva urukundo rwinshi kuri mama yamuha kabizu yamuryamaho yumva ari we sheri shushu kiriya gihe rero hari aho ababyeyi b'abagabo avuga ati igihungu cyanjye cyabaye ikigoryi agatangira kumukubita atangira gufata kumubwira amagambo akomeye ntukaje wigira nabi ntukaje akamutazabimbwa cyane ngo atazabimbwa akagira ate nubundi muri rusange burya abana b'abahungu bakunda ababyeyi baba mama muri rusange ariko ni ya mikurire Imana yasizeho uburyo umwana agenda ahindagurika aho hantu rero naho iyo ari umukobwa nawe yisanisha na nyina isanisha wa muhungu yisanisha na se ku buryo afuhira nyina yabaye umugabo yiyumvisemo ko yisanishije na se hanyuma umukobwa nawe akisanisha na nyina akaba noneho nawe akagira urukundo rwinshi kuri akaba atashe cyane kuri se kurusha nyina hari aho rero ababyeyi nabo batangira gusunika kiriya gihe cy'ababyeyi bakeneye ni iki no kwicaza wa mwana akamubwira ati turagukunda mwana twese bakamwereka urukundo papa na mama baragukunda bakamuhobera bakamwereka ko bamukunze bari kumwe ariko uwo mwana akabona n'ubusobanuro ko papa na mama abo nabo bafite urundi ruhare nka papa na mama ni ukuvuga ngo nubwo arimo kwisanisha nk'umwe mu babyeyi niba ari umukobwa arimo yisanisha na nyina
umuhungu nawe arimo kwisanisha na se ntahagirira ihungabana ahagirira ihungabana ahubwo agafashwa ubwa burere bugakomeza bukabungwa bungwa kuko hari igihe umwana hakomerekera cyane cyane ko muri iriya myaka yo kwisanisha abayoroshye cyane abayumva hari uruhare afite no kuvuga niba ashaka kuba no kuvuga uwo muhungu niba ashaka kumva urukundo ruri cyane kuri mama niruhungabana azangirika burundu azinukwa agira icyo bita kuzinukwa kuzinukwa kandi amarangamutima ye yangirike y'urukundo y'icyo kigero yaragezemo yangirike burundu n'umukobwa bibe nka gutyo nawe yakwangirika burundu hanyuma rero wa mwana uko akomeza agakura nkuko twavuze ko aba mu byiciro bigiye bitandukanye hazagera kuri wa mwana twita umwangavu cyangwa se ngimbi nabyo ni bitandukana mu myaka bitewe n'umirire y'umwana bitewe ntago abana bose bagira igihe kimwe ariko burya hari abatangira mu myaka 9 ugasanga umwana w'imyaka 9 yatangiye kugira ihindagurika ry'umubiri nabyo rero bigira uburere nabwo byagakwiye kugira uburere uriya mwana ntago ni wa mwana uzagira imihindagurikire y'umubiri izamuteza n'ingeso zimwe na zimwe ababyeyi bakwiye kumenya kandi bakihanganira kandi ni wa mwana utazumvishwa n'ikiboko n'inkoni n'ibitutsi ahubwo n'umwana wumvishwa no kuganirizwa no kwerekwa ikosa n'urugero umwana w'umuhungu ashobora kugira muri cyagiye kihindagurika ry'umubiri atakundaga kuryamira akakuryamira umwana wajya kubyuka akajya ku ishuri ukibaza ukuntu agize mu myaka 12 ukajya umukura mu buriri ngo ajye ku ishuri bikanga ariko ni imihindagurikire y'umubiri bisabwa kumuganiriza ukamubwira uti uko umuntu akura umubiri ugenda uhinduka ushobora kuguteza ibinibi agatangira kumva n'ijwi rye rihinduka bimutera isoni bimutera ubwoba ugasanga ntashaka kujya aho abantu bari mu kujya mu bantu urumva rero niho noneho ryatandukaniro ry'umuhungu n'umukobwa rizagaragarira mu kumurera niba ari umuhungu azaganirizwa nk'umuntu urimo yinjira mu gihe cyo kuba umusore no kuzaba umugabo ne kubwirwa ko nubwo afite imihindagurikire y'umubiri ari imutegura kuzaba umugabo w'ejo hazaza ari imutegura kuzaba umusore mwiza ari imutegura kuzaba umuntu ugira umurongo muzima niho atangira kumubwira ukamuganiriza hari ubwo kiriya kigero rero kenshi kijya kidutera abantu isoni abantu kumva aho gati wowe kumbwira ngo nzabwira umwana w'umukobwa nzabwira umwana w'umukobwa gute ukumva abantu bifitemo icyo kibazo bagatinya kubaganiriza kibaza se uyu mwana nzamubwira nte ko bajya mu mihango nzabitinyuka nte hari igihe kandi ugira icyo ugasanga umwana mu ishuri aje afite imyaka 9 cyangwa 8 sinzi niba urabibona bijya bibaho umwana w'imyaka 8 cyangwa 9 yaje yiyandusha ntazi kwambara icyari cyo ntazi uburyo babigenza ntazi uburyo bazafura ntaki buriya mu gihe watangiye kubona umwana warimo yinjira muri iyo myaka utangira kumubaza ibibazo ntago ubimubwira direct kuko yagira isoni zo kukubwira ushobora nko kumuha ikibazo n'urugero niba ari umwana w'umukobwa ukamubaza uti se hari umwana wari wabona yagiye mu mihango cyangwa uti se ikintu imihango waba uyizi hari umwana wabonye yaragiye mu mihango agahera akakubwira nakubwira ko hari uwo yabonye harijya kubwira ati yewe ati umwana twigana ati yaje bimeze gutya yashyizeho umupira baramusetse byagenze gutyo nk'umubyeyi nawe ugaheraho ngaho ukavuga uti rero bibaho uko umwana akura ajya ageze igihe bitewe n'imisemburo imurimo akazajya mu mihango nibikugeraho ukabona ukumuha inyigisho ukaba wasohorana ya nuko yambara ikariso ugafata ikariso ukamwereka uko azambara pampa icyo gihe bizagufasha icyo cotex bizagufasha ubashe kumwereka abashe kureba uburyo azabigenza ubwo rero aho ngaho niho cyane hagaragara itandukaniro
rya wa mukobwa ndetse n'umuhungu kuko kuzafasha umuhungu ugeze muri icyo kigero ntago ari kuzafasha umwana w'umukobwa cyane cyane uzasanga wa mwana w'umuhungu atangiye kugira imbaraga we harugira imbaraga nyinshi harugira nkeya cyane harugira amakosa atarasanzwe akora bizagufasha uburyo bwo kugenda umucyaha umufasha umwigisha kandi urumva uzamwigisha nk'umuntu uzaba umugabo nk'umuntu uzaba umuntu w'igitsina gabo imbere hanyuma umwana w'umukobwa nawe uzamutegura nk'umukobwa uzamenya isuku uzamenya kwiyitaho uzamenya kwihindurira mu gihe yakiyanduje uzamenya uburyo bwo utangira gutegura kumubwira ko ari ikigeragezemo ashobora gutwita mu gihe wa muhungu uzamutegura ushaka kumugaragariza ko nawe ashobora gutera inda urumva rero ntihuzatangira gutandukanya uburere bw'abana ku mukobwa n'umuhungu urakoze cyane ndumva biryoshye kuba umuntu yabasha kuganiriza umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu usanga ishuro ahanini usanga abana ari mama ari we ukunda kubaganiriza ese umubyeyi w'umupapa ashobora kuganiriza umwana w'umukobwa kubijyanye n'ikigeragezemo cy'iyo myaka y'ubugimbi ese mama ashobora kuganiriza umuhungu mu kigero agezemo cy'ubugimbi bikorwa bite ninde ufite uruhare rwa mbere mu kuba yakwegera umwana kuko twibuke ko uyu mwana iyo tutamuganirije abana iyo tutabaganirije hari ibindi bamenya babikuye ahandi kandi bakabimenya nabi kuzabigarura bikazaba ikibazo ninde ufati ya mbere mu kuba yakwegera umwana kugira ngo muganirize yego urakoze cyane biterwa n'uburyo umuntu yumva afite yifitemo ubushobozi ifitemo ubushobozi bwo kuba yaganiriza umwana hari igihe usanga umubyeyi w'umugabo afite uburyo yaganiriza umwana kurusha umubyeyi w'umugore uwo ari we wese yari umubyeyi afite uburyo yaterura ikiganiro kigafasha umwana we mu buryo yamuganiriza uwo ari we wese ashobora kugitegura akamufasha ariko cyane cyane nk'uko tubizi buriya ababyeyi baba mama bajya babasha kuganira n'abana ikiganiro kikaba kirekire kubera kubatinyuka kumara n'umwanya munini kwisanzuranaho buriya iyo ubona kwisanzuraho niweho wagafasha iya mbere niwe wagafasha iya mbere kuko kwisanzuraho abasha no kukubwira ariko niba atamwisanzuraho cyane azamuhisha ariko niba amwisanzuraho bitewe na kwa kuboneka kwacu mu rugo ninde uboneka ninde ufata umwanya munini ugira uruhare mu kuvugana n'abana ninde ubona ko yahereza umwana amakuru akabasha kuyumva uburyo bwo kumutega amatwi uwo ari we wese yari umubyeyi ashobora kumuganiriza akaba yabasha guterura ikiganiro umwana akagikurikira nta kibazo rwose niyo yaba umwana w'umugabo umwana w'umuhungu akaba ari umubyeyi w'umudamu uri bubashe kubona uwo mwanya ashobora kubimuganiriza akamuganiriza ibijyanye n'imihindagurikire y'umubiri akagenda amubwira uburyo bigenda ese iyo byabaye hari abagira ubwoba niba yiroteyeho akagira ubwoba bwinshi cyane ariko niba ari umubyeyi w'umugabo cyangwa se w'umugore wabashije kubimubwira akamubwira ni imihindagurikire y'umubiri ntacyo bizatwara ukwiye kwitwara gutyo uwo ari we wese wabonye uwo mwanya kandi ushobora kubimubwira akabyumva yabimubwira biranashoboka yemwe ko n'umubyeyi w'umugabo ashobora kuganiriza umwana w'umukobwa umwana w'umukobwa niba ari we bari kumwe uburyo amwisanzuraho niba amubaza akabona uburyo amusubiza arabimubwira akamuha ingero akagenda amuganiriza anyuze ku ruhande hanyuma akaza kumuha amakuru neza wa mwana azabyumva neza kandi azabifata nubwo byaturutse kuri papa we urakoze cyane hari ikindi kibazo kijya kiba kuri iyi myaka y'ubugimbi ugasanga mu by'ukuri hari kutumvikana hagati y'ababyeyi n'abana ugasanga ni cya gihe umwana yiyumva ariyumva umubyeyi we arashaka kumutwara nk'uko yamutwaraga ari muto hakabaho rero kutumvikana
rimwe na rimwe bigakuriza mu abana bamwe na bamwe kwanga ababyeyi babo cyangwa se kuva mu rugo gufata indi mico ese ni iyihe nama wagira ababyeyi bafite aba bana bari mu kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu yego urakoze cyane ni ikibazo cyiza wa mwana nkuko twabivuze ugeze muri icyo kigero ni umwana ushaka gufata imyanzuro kandi akumva ko ari umyanzuro ifite ireme ubundi umwana wo muri iki kigero niho navuze ko atari umwana w'ikiboko w'inkoni wa w'ibitutsi byinshi ni umwana uganirizwa ni umwana uganirizwa wereka ikintu ukamwereka niba ari ikosa mukabijyaho inama ukamubwira uti nubwo habaye ikosa kugira ngo utarisubiramo bigenda gutya na gutya mukabikoraho ikiganiro bikaba deba n'urugero mushobora kumubwira uti wenda akaba nta koretide yageze mu rugo ugasanga nta kibikora kubera ko araza yigira mu buriri wenda yumva yaryama ariko ushobora kumubwaniriza ukamubwira uti ushobora ese iyo uvuye ku ishuri wawumva unaniwe wenda akubwira ati ngiye mbananiwe none se twafatanye umwanzuro ukareba niba wajya ufata va ku ishuri saa kumi n'igice ugakaraba ukaryama hanyuma saa mbiri ukaza gufata iminota 40 ukafata ukiga wenda akakubwira ati oya ati ndumva atari byo ati hubwo ati ningera mu rugo ati nzajya nkaraba nindangiza ati mbanze nige ati kugira ngo saa mbiri mbe ngiye kuryama amubwira ati nabyo niba byagufasha mukarebera hamwe hari igihe akubwira ati ibyo wambwiye nibyo cyangwa akakubwira ati hoya ndumva ibyo nari navuze bishobora kumfasha ugiye mu murongo ukamufasha ukumva koko niba ari byo hanyuma nawe ukajya ugerageza kureba koko niba umwanzuro mwafatanye awu abikora ukajya ugenda umugarura niba ubona ko atabikora ukamugarura buhoro ukamubwira uti nabonye wa mwanzuro twafashe uko wajya ukora gusubira mu masomo ya saha utarimo kubishobora ati nyamara harufashe iriya saha yazagufasha gutyo ku buryo umufasha mu bijyanye n'ibiganiro udashyiraho igitsure cyane kuko nawe aba ari umwana utangiye kumva ko imyanzuro ushobora guhungabanya no gufata imyanzuro kwe nabyo bikamwangiza ugasanga yitakarije icyizere yizere ko ntacyo ashoboye kandi we yumvaga ageze mu gihe ashoboye ni cya gihe rero ababyeyi bagira uruhare rwo gufasha umwana bamuganiriza ese biramutse bibaye ko uyu mwana umutwaye muri ubwo buryo ariko ntakumve ndetse nawe akakubwira ati nta na kimwe shaka niba umubwiye uti wenda nuva ku ishuri ujye ubanza ukore ibyo ukora ukoreho mwaka buri kimwe byose usubire mu masomo urye unabone kuryama ukamubwira uti ibyo ni byo ntekereza akakubwira ati ntabyo nshaka ukamubaza ute se wowe urashaka iki uti nta na kimwe shaka uyu mwana uyu mubyeyi yamukorera iki yego urakoze cyane ni ikibazo cyiza kandi ni ikibazo gikomeye kuko ntago bivuze ko abana benshi ariko bemera inama aribwo nabagorana ariko nubundi ntago uzafata uzamujyana muri gereza cyangwa ngo umukubite no kuvuga ngo umwana ashobora kuba afite uwo mwanya afite rofi uzamukurikirana umenye impamvu ibitera kuko burya hari igihe usanga nk'ubwo ngubwo arimo kubyanga kubera ko hari ikindi atekereza hari ikindi atekereza avuga ati n'ubundi baranjyana muri iri shuri babuze ikindi iri shuri ko wenda atari ryo nshaka uzakurikirana urebe kuko akenshi hari igihe aba atabyanze ari ukwanga kwiga ahubwo afite icyo arimo kwanga hari igihe aba yarahawe ibyo yiga atari byo ashaka atari ibyo akeneye hari igihe uba waramujyanye ku kigo atari cyo akeneye hari igihe uba waramusize muri interina atari ibyo akeneye hari igihe uba waramubwiye kwiga ataha atari ibyo akeneye niho hazakenera cya kiganiro cyimbitse ashobora kubyanga uyu munsi ukamwihorera ejo ukamwihorera ukazategura undi mwanya ukagerageza kugeza ubwo uzabona ubashije kugera ku cyifuzo cye mukagira ikiganiro gihuza dusubiye inyuma kuri bimwe watubwiraga byo abantu uburyo bisanisha nabyo bijya biteza ikibazo ugasanga nk'umugore arafuhira umukobwa we aravuga ati uyu mubano umukobwa wanjye afitanye na papa we ubu nta kindi kibyihishe inyuma cyangwa se umugabo nawe akaba yafuhira umuhungu we akavuga ati se uyu mubano mbona mama n'umuhungu bafitanye nta kindi cyaba kibyihishe inyuma
ibi ndabivugira hari urugero rumwe umudamu yigeze kunsangiza ubuhamya ni inkuru numvise avuga ko akiri impungenge z'umukobwa we kuri se ngo bagirana utubanga baba bavugana utuntu yakwinjira bakaba baracecetse noneho ngo atangira kugira ikibazo muri wavuga ati se aba uyu mugabo n'uyu mwana wanjye nibigusana habirangirira cyangwa bishobora gufata indi ntera yego murakoze cyane kiriya kigero ni kigero kitamara imyaka myinshi ubundi kiriya kigero cyo kwisanisha cyangwa se icyo bita complexe de deep ni kikunda kuba hagati y'imyaka 3-4 ariko ntago kirenza mu myaka 8 ntago kigera mu myaka nk'6 usanga kimaze kurangira ni kigero kibaho kigenda gihinduka nyine nk'uko imihindagurikire y'umwana ibaho kandi ntabwo kiba gifite intera wakeka ko habaho ibindi bintu bidasanzwe ni n'udukaprice cyangwa se utujeste tubaho umuntu ukiri umwana umuntu ukiri umwana agira ariko yageze muri cya gihe ahubwo cyo kugimbuka ahubwo noneho abavaho cyane muri cya gihe cyo kugimbuka umwana niho usanga wa mwana w'umukobwa wajya guza kuryama kuri papa noneho amuhunga wa mwana w'umukobwa wajya gushaka kuza kurara hagati kugira ngo arare ari kumwe na se ahubwo noneho amuhunga ni byiciro bigenda bitandukana n'ibimenyetso bigenda bitandukana ubwo rero byaterwa n'uwo muntu wakuganije ikigero umwana we yararimo umwana we yari mukuru yari muri secondaire ntago yarakiri muri icyo gihe cyo kwisanisha ibyo byo mubana buryo umwana ashobora kwisanzura ku mubyeyi umwe ku wundi ni ibisanzwe ibisanzwe hari igihe usanga nk'ababyeyi baba papa kubera ko umwana w'umukobwa aza yamusaba amafaranga akayamuha nta kibazo wenda n'urugero ntanze wenda yabajya kuri mama kumwaka amafaranga mama banza akabanza gutera imibare aza gutera imibare niba yamusabye 5 akamubwira ubundi urashaka kugura iki tuzajyana kukigura agashyiramo ya mibare y'ababyeyi nyine baba mama ariko papa yamugeraho amubwira ko ashaka 10,000 byo kujya gusuka imisatsi byo kujya gusura mugenzi we papa agahita amuha 20 ubwo rero azajya no kumubwira kurusha uko ajya kubwira mama ibyo ni ibisanzwe gusa ntagwa nk'umubyeyi ntago yabura kugira impungenge ashaka kubatekereza ko hari ikindi cya abakihisha inyuma nabyo yazabigenzura ariko ibyo ni ibintu bishobora kuba bisanzwe nta kibi gihari yego turagushimiye cyane ingingo yacu turayisoje ariko nagira ngo nkubaze gatoya bitajyanye n'ingingo twari turiho hamaze iminsi havugwa kumvikana amakimbirane menshi mu miryango aho imiryango imwe n'imwe basigaye bafata abana bakajya kubapima ngo barebe koko aba bana n'abuye umugabo aba bana rimwe na rimwe iyo basanze koko atari abuye umugabo habaho nanone intonganya cyangwa se amakimbirane muri uyu muryango ese nkamwe wenda ubu twaganiriye nk'umubyeyi ariko na bya bindi ukora ka kazi kawe ka buri munsi ibi bintu mubibona mu yihe shusho ese birakwiriye ko DNA zikorwa kugira ngo hamenyekane ukuri kuko abana atari abuye umubyeyi ese iyo zikozwe amakimbirane n'ubundi yaratuwe hari avaho cyangwa ariyongera ese ingaruka bigira kuri aba bana urakoze ndumva ni ikibazo kinini gikubiyemo n'ibindi bibazo nibaza ko wa muryango ujya gupimisha iyo DNA kugira ngo barebe ko uyu mwana babyaye ari uwabo cyangwa atari uwabo uwo muryango n'ubundi ntago uriho neza uwo muryango urimo urwikekwe uwo muryango urimo utangira kwibaza ngo muri aba bana batatu dufite uyu nguyu ni uwanaka ntago ari uwanaka ntago ari uwacu twembi urumva harimo ikibazo gikomeye n'ubundi uwo muryango urimo amakimbirane uwo muryango urimo intonganya nta nubwo twavuga ngo tuzahagarika ko bapimisha DNA kuko ni uburenganzira bwabo kuko niba ari byo baganiriye bahisemo barashaka kumenya ukuri hagati yabo ahubwo twakwibaza ngo nk'uko wari ubivuze ingaruka ni izihe kuri wa mwana barera
ese uwo mwana azabibwirwa mu buhe buryo ese uyu mwana nibe mugeraho afite ubushobozi bwo kubyakira no urugero niba uyu mwana bazasanga ari uwa Karori hari uwa Karori uwo yita Gasari Petero ese uyu mwana azakira uwo Petero bazanye mu buzima bwe bushyashya ni ikibazo gikomeye cyane aha rero akenshi ntago byoroshye aha hantu harimo yaba ari kuri bababyeyi tuvuge niba Karori yari yizeye ko aba bana batatarabe bagiye gupima DNA asanze afite mu umwe muri ba batatu nawe ni igikomere nawe ni ibibazo ku bizamu bizamwangiza ariko noneho hari ukwangirika k'uwo mugabo usanze bimeze bityo ariko noneho ku mwana bizaba bikomeye cyane kuko burya iyo umuntu ari mukuru aba afite uburyo ashobora kurwanya ihungabana kurusha umukuru imbaraga z'umutima imbaraga zo kuba yakwihanganira ibyo bintu management y'ibintu ibitandukanye bitewe n'urugero rw'umuntu umuntu mukuru rero we ashobora no kubasha kubana nabyo ariko wa mwana uzaba uri muri uyu muryango yarazi ko ava indimwe na Dudu na bose uko bari baraho ngaho ariko hageze igihe baramubwiye bati ntago uva indimwe bo muri buriya rugo ntago ari ikintu cyoroshye cyane ntago ndetse kubyakira niho usanga umwana hagirira ihungabana ugasanga umwana aguye mu kibazo atabasha kwakira ikintu cya mbere uzasanga bibanza bize bimugereho biri mu makimbirane nta nubwo azabimenya mu buryo bwiza hari igihe azabimenya abo babanaga barimo batandukana n'urugero azabibona byaje mu ntonganya mu buryo bwo kubyakira ntabwo bizoroha kuko uwo mwana ntazabibwirwa mu buryo bwiza iyo bibaye byiza wa mwana yagateguwe bitewe n'ikigero arimo bakazabimubwira mu buryo bitewe n'igihe yagezemo akabibwirwa afite iyo capacity yo kwakira imbaraga z'icyo kintu ariko akenshi azahungabanwa n'uko azabimenya hari n'igihe atabimenya ari abo babyeyi yabagamo babimubwiye ahubwo ari abaturanyi baje intambara ya rose baje kujya mu guherekeza mu manza baje bakaza bakamubwira bati burya ntago uruwa hano niyo mpamvu mama wawe yagiye agiye kugutwara ibunaka abo muvindimwe ni bakanaka kanatungirwa urutoki yemwe bikaza biri mu mabwire uwo mwana rero niho azatangira kubana nabyo ntanafite umusobanurira akabana nabyo ntawe umusobanuriye akazageza igihe hari naho bagera akaba yarabyumvise atyo yajya nabibaza nyina kubera ko wenda mama we yahise abigiriramo ihungabana wenda akatorongera cyangwa se akabaho nabi akajya nawe atamusobanurira neza akabibwirwa mu buryo bw'amahane ntahabwa amakuru neza akwagwa muri depression akagwa mu ihungabana akagira ibibazo bitandukanye ubwo rero umwana kenshi niho ahungabanira niho ahurira n'ibibazo bikomeye urakoze cyane kindi kibazo kimwe tugasoza nacyo gitandukanye na seje twari dufite ndashaka kubaza ese bijya bibaho ko abana batoya bashobora kwandura indwara zitandura tuvuge nk'imivuduko diabete bibaho yego bibaho bashobora kuzirwara kuko ni uburwayi bushobora gufata uwo ari we wese ariko cyane cyane hari abana bazirwara bitewe n'uko ba mama bari basanzwe bazirwaye ni urugero nk'indwara ya diyabete hari igihe umubyeyi ashobora kubyarira umwana afite isukari afite hanyuma n'umwana akavuka ayifite kimwe n'uko ashobora kuba yaravutse nawe akaba yayirwara ndetse n'indwara zindi bashobora kugira indwara z'ibihaha indwara z'impyiko abana nabo bashobora kuzirwara baba ari mu kigero gitoya byaba ari ukuvuka bagahita bazigira ibyo bishobora kubaho abana bakazirwara ariko cyane cyane nk'indwara ya diyabete abana bashobora kuyirwara bitewe n'aba mama wabo ari herediteri nk'uko tujya twumva usanga ahantu bafite uburwayi bwa diyabete buri herediteri umwana akayirwara ababyeyi bakaba bayifite ikaba yaramuturutseho
ubwo rero akenshi hari igihe usanga abaganga bajya bafasha nk'abantu bafite ubwo burwayi bakabafasha igihe bashobora kusama bitewe n'isukari aho igeze bakabafasha kugira ngo bazabashe no kurinda abo batwita urakoze cyane turagushimiye shuti zacu n'ubundi biganiro byacu nakagaruka turashima imana ko mukomeje kuba amahoro ndetse no gukurikira ibiganiro byacu biganiro bikunyura bikakubaka ubisangize n'abandi ntubyihererane imana ibahe umugisha murakoze